Mwiriho mwese abakamarade mugize RNMU members. Kini kiganiro kijyanye n'uburyo kidukora imishikirano rusange ku kazi cyangwa se turagaruka kuri ya part twari tugezeho bivuga kuri advocacy and lobbying. Aha turaza kugaragaza uburyo kidukora, ni gute wakora imishikirano, ni gute waganira, ni gute wagera kuri resultat zawe ushingiye kubyo uri mu negosia hagati y'umukozi n'umukoresha. Nongeye kubibwira ko ndi kamarade Nkundimana Hobes, tugiye kuganira muri uyu mwanya kugira ngo turebere hamwe uburyo wakora imishikirano. Mbere yuko tugira ikindi tuvuga, twabanza twatanga ubusobanuro bw'ijambo impaka z'umurimo niki. Bivuga ko kuba ari ukutumvikana bishingiye ku gikorwa cyakozwe cyangwa kutubahiriza amategeko biba hagati y'umukozi n'umukoresha, cyangwa ishyira hamwe ry'abakoresha ku ruhande rumwe n'umukozi cyangwa sendika y'abakozi ku rundi ruhande. Izo mpaka kwake saswa zigomba kuba zishingiye ku murimo. Impaka ziratandukanye, ariko impaka tuganira ahangaha cyangwa se le différent individuel ou collectif ziba zishingiye ku murimo. Nicyo dushaka kuganira ahangaha. Hari impaka rusange ni impaka zihariye. Ni impaka zivutse. Impaka rusange zo ni impaka ziba zavutse hagati y'umukoresha umwe cyangwa benshi ku ruhande rumwe n'itsinda ry'abakozi cyangwa abakozi bose ku rundi ruhande, igihe izo mpaka zerekeye imikorere y'imirimo kandi zabangamiye imikorere myiza cyangwa umutekano mu kigo. Tuvuge muri make nuko impaka rusange zitandukanye n'impaka zihariye. Impaka rusange ziba zireba working condition in general cyangwa se condition de travail muri rusange cyangwa se uburyo bw'imikorere muri rusange, naho impaka zihariye z'umurimo zo zireba amasezerano y'umurimo hagati y'umukozi umwe cyangwa benshi ashingiye ku ngingo y'amasezerano ikurura impaka ishobora kuba atari ku mukozi umwe cyangwa se ahubwo ari ku bakozi bose. Ni impaka zivuka hagati y'umukozi n'umukoresha we cyangwa hagati y'abakozi benshi n'umukoresha wabo, ariko zitewe n'ikibazo cyavutse mu iyubahiriza ry'amasezerano y'umurimo. Buri mukozi muri ayo masezerano umukozi aba yaragiranye n'umukoresha. Izo mpaka rero zihariye ni muri yo sense tubivuga ko buri mukozi aba afite particularité ye ishingiye ku masezerano y'umurimo bafitanye n'umukoresha we. Mu gukemura impaka rero, iyo havutse impaka zihariye ku kazi hagati y'umukozi n'umukoresha, uruhande bireba rubanza gusaba uhagarariye abakozi iyo ahari agakemura izo mpaka, agakemura ayo makimbirane ku bwumvikane. Reka mbibutse ko une société sans conflit c'est une société morte. Ni ngombwa ko haba impaka hagati y'umukozi n'umukoresha cyangwa se haba deba zitandukanye. Rero hatari impaka ku kazi, niyo mpamvu haba amategeko. Hari impaka ariko amategeko cyane ducamo kugira ngo izo mpaka zikemurwe hakurikijwe amategeko. Iyo havutse impaka rero mu kigo runaka, dans une entreprise, mu bitaro runaka, aho ukorera hariho hose, ni ngombwa ko ari ikigo cigenga haba hariho intumwa z'abakozi muri icyo kigo. Mu gihe zidahari rero mu kigo cigenga, tuzi neza ko mu bigo bya leta twafite za komite za sendika. Komite za sendika zibanza gukemura izo mpaka, zigahura n'umukoresha zikaganira nawe, nubwo baba bafite mission yo gukora advocacy kugira ngo bageze bakemura amakimbirane atarabasha kuba maremare. Nizo nshingano rero mukoresha kugira ngo intumwa z'abakozi zuzuze inshingano zabo. Intumwa z'abakozi rero zidashoboye gukemura ayo makimbirane, uruhande bireba bimenyesha umugenzi w'umurimo rusaba ko yakemurwa mu bwumvikane. Iyo kutumvikana bidashobotse rero, ikirego gishobora gushyikirizwa urukiko rufitiye ububasha. Umugenzi w'umurimo akora inyandiko mvugo yo kutumvikana akayishyikiriza urukiko rufitiye ububasha, bikafata indi ntera. Mbibutse ko iyo habaye inyandiko mvugo yo kumvikana ikozwe n'umugenzi w'umurimo bibihame, bibitegeko. Ntabwo iyo uruhande rumwe rutayishyize mu bikorwa babishikiriza urukiko rukabishyira mu bikorwa. Nicyo cyagihe bakunze kwita ngo baterikashe mpuruza kugira ngo umukozi ahita ashyira mu bikorwa icyo yari yemerewe n'umukoresha we. Iyo kunyura mu nzego zivugwa muri iyi ngingo zitubahirijwe, urukiko rushobora gufata icyemezo
cyo kutakira ikirego. Irrecevabilité de procès ikorwa ryari ni igihe ushaka gutanga ikirego mu rukiko utubahirije iyi procedure yose. Ugomba kunyura mu kigo, impaka zigakemurwa mu kigo mbere na mbere n'intumwa z'abakozi, bikazamuka bikagera ku mugenzi w'umurimo. Mugenzi w'umurimo atashobora kuzikemura akabikorera inyandiko mvugo, akabashikiriza urukiko rukabifataho icemezo, kwemeza uko ucyakira cyangwa kutacyakira mu gihe bitubahirije procedure. Iyo umugenzi w'umurimo rero asanze ari ngombwa, ashobora gukora igenzura mu kigo ikibazo cyabereyemo mbere uko afata n'icyemezo, kubaza umuntu wese ushobora kuba afite amakuru yerekeranye n'izi mpaka zivugwa, gutumiza umuntu wese abona ko yashobora kugira icyo yunganira mu gukemura amakimbirane mu bwumvikane, gusaba uwatumijwe nk'umutangabuhamya kurahira ko ibyo ari buvuge ari ukuri. Ibyo byose bitaganywa n'amategeko. Reka mbabwire ko izi mpaka zose z'umurimo zigira ubuzime, prescription. Uburenganzira ku birego byose bituruka ku kutumvikana ku birebana n'amasezerano hagati y'umukozi n'umukoresha yasinywe n'impande zombi, itegeko rigira ubuzime nyuma y'imyaka 2 uhereye igihe kutumvikana byatangiriye. Icyo gihe rero kireka guhagarara kubarwa iyo habayeho gusaba guhuzwa n'impande zombi bisabwe n'intumwa z'abakozi, mugenzi w'umurimo cyangwa ikirego cyarashikirijwe urukiko. Iyo mpaka z'umurimo zarakorewe inyandiko mvugo n'intumwa z'abakozi, ishobora gutakaza ubuzima bwacyo. Iyo umugenzi w'umurimo wamaze kwakira icyo kibazo, ishobora gutakaza ubuzima bwacyo, cyangwa se iyo umugenzi w'umurimo wamaze gukora inyandiko mvugo kutumvikana akayishikiriza urukiko, prescription irahagarara. Impaka zihariye rero, impaka rusange z'umurimo, impaka rusange zivutse zigomba guhita zimenyeshwa umugenzi w'umurimo w'akarere ikigo giherereyemo n'impande zifitanye ikibazo. Iyo impaka zirenza akarere kamwe zihita zigezwa kuri minisitiri ufite umurimo mu nshingano zo, ni ku itegeko riteganya. Impaka rusange zikemurwa ku buryo bukurikira: impande zombi zitumizwa n'umugenzi w'umurimo cyangwa minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze mu gihe cy'iminsi 7 kugira ngo zumvikane. Impande zombi zishobora guhagararirwa cyangwa zikunganirwa n'umunyamategeko. Mbibutse ko le camarade sendika yanditse, ndavuga yanditse iri ya registre iri mu mategeko, ifite uburenganzira guhagararira abanyamuryango babo haba mu rwego itegeko uyu munsi iracaduha ububasha kubunganira ku rwego rw'umugenzi w'umurimo. Ni ukuvuga ko camarade mugenzi wawe ntashobora kurengana uraho, kandi sendika RNMU ifite personnalité juridique cyangwa se ifite ubuzima gatozi, iranditse mu yandi magambo, ifite uburenganzira gusezisa urwego rw'ubugenzuzi w'umurimo igahagarara abanyamuryango bayo kuko itegeko rirabiteganya. Iyo uruhande rumwe rutitabye cyangwa ngo ruhagararirwe, umugenzuzi w'umurimo cyangwa minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze yongera gutumiza mu gihe kitarenze iminsi 5 rutakwitaba hagafatwa icyemezo. Nicyo gihe rimwe na rimwe iyi ni procedure umuntu ashobora gukoresha kugira ngo atumize umukoresha, ariko rimwe na rimwe iyo bitabaye ngombwa ko umukoresha yitaba, mbibutse ko umugenzuzi w'umurimo ahita akora inyandiko mvugo uruhande rumwe rutitabye, icyo twita procès verbal de non conciliation par défaut. Ibyo byose birateganywa n'amategeko. Ibyo mbibabwira yuko wakoze lobby, wakoze advocacy, byarananiranye, impaka ziravutse, ngiyi procedure ugomba gukurikiza. Ubwumvikane rero bwo gukemura impaka bukorerwa inyandiko mvugo isinywa n'impande zombi, buri ruhande rugahabwa kopi yabyo. Ubwo bwumvikane buba itegeko nabibabwiye, kandi butangira gukurikizwa ku munsi bagerageje kuyigereza kuri greffe cyangwa se ubwanditsi bw'urukiko rubifitiye ububasha. Impaka z'umurimo mbibutse ko ziburanirwa mu rukiko rwisumbuye, ntabwo ari mu rukiko rw'ibanze niho impaka z'umurimo zikemurirwa. Kwitabaza komite nkemurampaka rero ziteganywa n'itegeko, mbibutse ko ibiteganywa n'ingingo y'163 y'itegeko rigenga umurimo itarahindutse, yagenaga urwego nkemurampaka cyangwa se National Labor Council niyo ifite ruriya rwego.
kurwitabaza rero inama nkuru y'umurimo iyo hatabaye kumvikana inyandiko mvugo yakozwe na minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze cyangwa umugenzuzi w'umurimo igezwa ku nama y'igihugu y'umurimo ishyiraho komite nkemurampaka kugira ngo ikemure amakimbirane rusange aba yavutse. Ibyo rero biri mu bubasha bwa National Labor Council cyangwa se inama nkuru y'umurimo uko ibiteganya. Imikorere ya komite nkemurampaka, uburyo bwo gushyiraho komite nkemurampaka ni imikorere yayo bigenwa n'amabwiriza yihariye ashirwaho niyo nama nkemurampaka birumvikana n'inama nkuru y'umurimo. Ububasha bwa komite nkemurampaka, komite nkemurampaka ifite ububasha bwo gusaba umukoresha cyangwa abakozi bireba amakuru yose bigaragara ko akenewe mu gukemura impaka zavutse z'umurimo. Ibyemezo bya komite nkemurampaka ifata ibyemezo ku buryo bwigenga ishingiye ku mategeko n'amasezerano rusange aba yarasinye. Iyo amategeko n'amasezerano rusange ntacyo abivugaho, ifata icyemezo nta kubogama ku mpaka zavutse ishingiye ku mategeko ahari. Imenyekanisha rero ry'ibyemezo byafashwe, inyandiko mvugo y'ikemurampaka mu bwumvikane cyangwa icyemezo cya komite nkemurampaka ku byerekeye impaka z'umurimo ziba zavutse bishyikirizwa ubwanditsi bw'urukiko rufite ububasha hamwe n'ubugenzuzi bw'umurimo, kandi ubishatse wese akagenerwa kopi. Icyo gihe rero biba byabaye ihame, bishyirwa mu bikorwa ku byakabaye. Wakiriye impaka z'umurimo, wagerageje gukurikiza iriya procedure yose kugira ngo yubahirizwe, ni gute rero wakora negociation mu gihe hagiye ku imishyikirano rusange. Hari ibiteganywa rero, hari uburyo ugomba kwitwara, hari uburyo ugomba kugira. Imishyikirano rusange ni kubwayo. Imishyikirano rusange ni uburyo bw'ibiganiro, social dialogue, guhana ibitekerezo cyangwa amakuru hagati y'impande ebyiri cyangwa abazihagarariye, ni ukuvuga hagati ya leta, abakoresha n'abakozi, hagamijwe kugera ku mwanzuro umwe ubwumvikane. Akenshi imishyikirano rusange iba ari tripartite, ni ukuvuga ko haba harimo leta, umukozi n'umukoresha. Nibwo buryo ikoresha bwonyine kugira ngo rebe niba ibiganiro byakorwa. Ibisabwa rero mu mishyikirano rusange, icya mbere hagomba kuba ubwisanzure bw'abanyamuryango, members kumuredi munkurikiye, ugomba kuba uri free. Iyo ukora imishyikirano hagati yawe n'umukoresha ugomba kuba ufite ubwisanzure budahezwa kuko ufitiye uburenganzira buhabwa n'amategeko. Ugomba kuba uri demokratike, utanga ibitekerezo byawe ntawe ukubuza, ntawe kwinigana ijambo. Indi principe mu bisabwa mu mishyikirano rusange ni ukugendera ku mategeko. Please, turabivuga kenshi ke umukamarade syndicaliste c'est quelqu'un formé informé. Ntabwo ugomba gupapira uvuga ibintu bitakubiye mu mategeko, kugendera ku mategeko. Iri muri dialogue cyangwa se mu mishyikirano watangiye, ugomba kugendera ku mategeko. Gukorera mu mucyo, muri transparency kw'amashyirahamwe y'abakozi n'abakoresha ni ngombwa kugira ngo imishyikirano yacu igende neza. Ubushake no kwiyemeza kuba wajya mu mishyikirano ku mpande zombi. Il faut être déterminé. Nta kubyuka mu gitondo twarateguye imishyikirano nta bushake bufitemo, ntacyo wibitseho ngo ugiye mu mishyikirano. Ugomba kuba ufite ubushake bwo guhagararira abagenzi bawe muri iyo mishyikirano, ugakora débat. Si ubwa mbere, si ubwa kabiri twagiye dukora ini delegation y'abakamarade bakagenda baduhagararira mu nzego nyinshi zitandukanye, kandi bari determiné, bakagera kuri resultat nyinshi tuzi, notama izi structure nshya murimo mugenderaho, iyo horizontal promotion murimo mugenderaho uyu munsi, ni za delegation zikomeye, za advocacy zikomeye zakozwe n'abari bafite ubushake, bari determiné kugira ngo imishyikirano igende neza ku nzego bireba. Impande eshatu, please, ne pas résister. Niba mwanegocier, il faut kwemera ibyavuye mu mishyikirano ya hagati yanyu, yabahagarariye leta, abakozi, abakoresha, ukemera nta gutsimbarara. Ubasha rero mu bya tekinike mu gushyikirana ni kimwe mu bisaba. Please, ugomba kuba ufite qualité wiyiziho nawe muri tekinike de négociation. Muri tekinike y'imishyikirano ugomba kuba ufite qualité, ububasha mu bya tekinike mu gushyikirana. Nta gupfa gutora uwo ari we wese ngo niwe uhagararira abakozi bagenzi we muri iyo mishyikirano. Ugomba kuba ufite ububasha mu bya tekinike. Muraziranye mu kigo, muri komite syndicale, muri komite ya RNM iri mu kigo, iyo mugiye kunegocier ikibazo runaka,
for example bientôt simbibakanguriye umunsi ariko ejo n'ejo bundi muzatinda mu bisabe nk'ibijyanye n'amaprime de risque y'akazi mukora par exemple mushobora kureba les influents abantu bafite technicité runaka muri cadre ya négociation bakaba bafite iyo technicité kugira ngo babashe kubageza kuri resultat mwifuza. Ikindi ugomba kufite ubushobozi mu gusohoza inshingano zawe neza. Ubushobozi ni ngombwa kugira ngo ukore iyo advocacy. Ubushize nari babwiye ngo il faut être muni de moyens. Udafite ubushobozi bw'amafaranga, bwa materiel, bw'ibikoresho uko witwaye tiwashobora kujya muri iyo mishikirano. Uruhare rwa leta rero mu gushyira imbere imishikirano ni uruhe? Mu mishikirano rusange ku murimo leta ntishobora kwicecekera gusa nubwo atari yo muri ako kanya yinjira mu gikorwa nyirizina. Leta ifite inshingano zo gutuma habaho umwuka mwiza hagati y'abakozi n'abakoresha mu gihe bakora imishikirano rusange kugira ngo ntihagire uruhande rubangamira urundi. Ikindi nubwo ibijyanye n'umurimo imishikirano ireba cyane impande ebyiri, leta izamo ku mwanya wa gatatu kugira ngo irebe ibijyanye n'amategeko niba yubahirizwa. Ibyo byo ni ihame, ni principe. Niba turimo dushikirana hagati ya hôpital iyi turimo tunegosia kuri horaire de travail, l'État ou l'inspecteur du travail du ressort ashobora kuzamo nka organe régulateur akavuga batoke nubwo murimo mushikirana à ne pas dépasser la semaine de 45 heures ko turanegosia kuri horaire n'amasaha y'ikirenga par exemple. Leta izamo nk'umu régulateur, izamo nko kureba niba amategeko arimo yubahirizwa muri uwo mwanya. Leta igira urundi ruhare ni ukureba ibijyanye n'amategeko ahuzwa n'amasezerano mpuzamahanga u Rwanda ruba rwarashizeho ku mukono. Ibyo byose ni nibyo nababwiraga ko leta ari organe régulateur igomba kuzamo nk'umuhuza mu mishikirano. Niyo role ya leta kubamo rero nk'umukemurampaka mu gihe murimo mutatira icyo amategeko ateganya. Leta izamo nko gushyigikira ibikurikizwa mu mishikirano rusange. Leta kandi izamo kugira uruhare rukomeye nk'umuntu wa gatatu mu mishikirano, kugira uruhare ku bushakashatsi n'ubumenyi muri iyo mishikirano rusange iba yashoboye kugeraho. Ibyo tugomba kumenya rero muri iyo mishikirano, tugomba kumenya impamvu d'abord zitera amakimbirane ku murimo nizi, tukaziyenimera tukamenya izo arizo. Uburyo butandukanye bw'amakimbirane tukabumenya, uburyo bwo gukemura ayo makimbirane tukabimenya, uburyo bwiza bwo kujya mu biganiro, za strategy nababwiye, uburyo bwo gutegura neza ibiganiro birategurwa, ubumenyi n'imyitwarire mu kujya mu biganiro, uko witwara, uko wifata, ukugenda, byonyine ni kalite y'ibiganiro. Reka mbabwire amakosa abantu benshi bajya bakora mu mishikirano mu gihe baganira. Hari kalite itari nziza, kutava kwizima, gutsimbarara ku ruhande rwawe, ntuve kwizima decision ziba zafashwe kugira ngo urebe uko bigenda. No anepa gutsimbarara ku cyemezo runaka niba ubona ko bitarimo bigenda neza, ahubwo timu nziza ipropoza yuko d'ailleurs twasubikwa n'iyo biganiro kugira ngo tubanze twitegure neza, aho gutsimbarara kandi ubona neza nta kirimo gitambuka. Ifo no gusubika imishikirano ukaba mwabikora undi munsi mwiteguye. Ikindi mu mishikirano ugomba kwirinda no kwifuza cyane, gusaba ibyamirenge. Hari n'abasaba ibidakubiye mu mategeko, nubwo aba ari amasezerano usanga mushaka kugeraho, ariko ne faut pas kwifuza cyane. Niba tuvuga tuti ni semaine ya 45 heures ni cyumweru cy'amasaha 45 mu cyumweru, ukaba bavuze bati kubera imiterere y'akazi dukora ko kwa muganga, guhagarara cyane, kuruha, kugira ute risque tuba turi expose, nyakubahwa muyobozi mukuru w'ibitaro turasaba ko twakora nibura amasaha nibura 5 ku munsi. Ibyo nawe uba wifuze mu gihe abandi bakora hagati y'8 n'9, ibyo waba wifuje cyane, ariko negotiate nibura le minimum ukabati 6 7 cyangwa se 6, ibyo birashoboka ariko ntiwifuza cyane. Ni faut pas kwifuza bidashoboka, ibyo ni ngombwa. Ikindi mu mishikirano amakosa agomba gukora kugena abaguhagarariye badashoboye bajya mu biganiro, batasomye ibyo bagiye kuganiraho, batabisenguye, batazi amakimbirane, batazi nuko ikibazo giteye. Ibyo ni ikosa abantu bajya bakora mu mishikirano, kugena abaguhagarariye mu mishikirano badashoboye
bajya mu biganiro kandi atari ngombwa. Kindi mwamenya amakosa akunze kugaragara ni umwuka mubi hagati y'abakora ibiganiro. Non. Ya esprit syndical, je vais bien, on revendique même rien. Tu revendiques n'ibidahari niko ni ya principe syndical. Non. Mais il faut donner l'espace. Ko murimo muganira, il faut gutanga umwanya ku muganira, hakaba umwuka mwiza hagati y'abakora ibiganiro. Ibyo birafasha kandi bituma ibiganiro byacu bishobora kuba byiza. Irindi kosa riza rikorwa, timu ya sendika mu kigo yagutumye kujya kuganira ariko ukihisha izindi nshingano utahawe. Mwane gusyaga ikibazo cy'amasaha y'ikirenga none uzanyemo n'ikibazo cy'ama-uniforme yacitse. C'était pas ça la question. Ntabwo ari cyo kibazo mwari mugiye gushikirana, ahubwo jya ku nshingano wahawe na komite ya sendika mu kigo kugira ngo bashe kugera kuri resultat wifuza. Ibyo bizatuma mugera kuri resultat nyayo. Ikindi gikunze kugaragara muri mishikirano, kutiyubaha. Myifatire ya mu biganiro igomba kukuranga ari qualité nziza za bon syndicaliste. Kutiyubaha mu biganiro ni ikosa rijya rikorwa mu bakora imishikirano. Ikindi, gucecekesha abo muri kumwe, c'est pas bon, ntabwo ari byiza. Ordre, gutanga ijambo, kumva icyo mugenzi wawe arimo yumva, kumva icyo yavuze ukagishigikira, cyangwa se ugategereza ijambo ryawe ukaza kumva icyo ushaka kugeraho. Ikindi ikosa rijya rikorwa ni ugukoresha igitugu cyangwa se igitutu witwaje kugendera ku gihe runaka. Ne faut pas gushyira abantu ku gitutu uvuga bati ultimatum quoi que ça soit bigomba kugenda gutya. Ibyo nabyo ni amakosa. Ikindi ni ukutubahiriza gahunda y'uko ibintu bikurikirana. Mwaje mwabiteguye, c'est l'ordre de priorité. Turava ku masaha y'ikirenga, tuganira ikibazo cya uniforme ishaje muri iki kigo, tuganire ku mabaje atakigaragaza amafoto yayo, tuganire ABCD, tuganire kuri kantine y'abakoze aho barira, ariko ukitumbukiza ugafata ikindi kintu kitari kuri ordre de priorité, nabyo si byiza. Ugomba kubahiriza gahunda y'uko ibintu byose bigenda bikurikirana par ordre de ya priorité. Ikindi, kurwanira inyungu zawe gusa. No, urabona ngewe nduruka kure, urabona ngewe ndonsa, urabona mezenya, urabona moi personnellement, non. Ni intérêt public, ni intérêt za syndicat, ni intérêt rusange. Ntabwo ugomba kurwanira inyungu zawe gusa. Ni kosa. Kwicamo ibice mu muri kumwe mwitsinda. Mwagiye muri delegation, buri muntu wese afite tâche ye, buri muntu wese afite inshingano ze, none mutangiye kwicamo bice kugira ngo icyo gihe rero ni mwa mugihuje, nta muntu abagihuje n'undi mu gihe mwatangiye kwicamo bice mu matsinda yanyu. Kutagishanya inama hagati mwitsinda ubwanyu. Iya mwaye de faire une pause. Mugiye mubona mishikirano, hari umutego barimo bazanamo, pouvez demander la pause, mukagisaba karuhuko, mukajya kumvikana, mukajya inama, cyangwa se mukandikirana, mukegerana, mukongerana, mukagishanya inama hagati yanyu mwitsinda ubwajyo kugira ngo mudaheshuwa, mudaferinga muri négociation. Kutagira amakuru kubiganirwaho. Nabibabwiye kenshi ko un syndicaliste c'est quelqu'un formé et informé. Il faut kuba ufite amakuru ahagije kugira ngo ubashe kugera kuri resultat wifuza. Ibyo bizatuma rero ugera kuri resultat yawe. Ikindi, abakoresha bose si abanyarwanda. Mushobora kugira umukoresha w'umunyamahanga mu bitaro mukoramo, mu kigo mukoramo runaka, mu secteur ya santé mukoramo, cyangwa hariho hose uzakora. Un syndicaliste ushobora gufata abandi muri secteur mukajya kubavuganira. Ikibazo cy'ururimi ni ikibazo. Kamenya uwo mugiye gushikirana, ururimi akoresha, ururimi yumva neza, itsinda rigize delegation rikagenda rizi neza ururimi uwo mugiye kunegosiya nawe akoresha. Nayo ishobora kuba imbogamizi, ikibazo cy'ururimi mukoresha mu mishikirano. Indi mbogamizi baho ni ukutagira amahugurwa mu gukora ibiganiro. Iyo ni imbogamizi ikomeye. Ugomba kuba ufite amahugurwa ahagije mu buryo bwo gukora ibiganiro nk'abiriya. Bizatuma rero abakozi cyangwa se abashikirana bagera ku bintu twifuza.
kutagira ubushobozi mu gusesengura ibibazo nayo ni imbogamizi, gushyira ibibazo muri rusange ukabigeneraliza utabigize par ordre de priorité nabibabwiye, kudashaka kumva abo muri kumwe ni ya intimidation nabibabwiye, guhindura ikiganirwaho, uradeviye ikiganiro gute, guca mundi mu ijambo ari kuvuga ifu patiente, gufatira ibintu cyarimwe, no ordre de priorité bizagufasha mu biganiro byawe. Kutihangana, avuze ikintu kirakubreshije ntushoboye kukihanganira, wizuvuga bati kwanza ngiye mvuye mu mishikirano, ngiye ufashe icyemezo. No, be patient. Mukamarade mwiza nufata umwanya akihanganira ibitekerezo byatanzwe. Il faut éviter toujours toute forme de discrimination. Ivangura iryo ari ryo ryose rishingiye ku bitekerezo byatanzwe, rishingiye ku kubona umuntu, rishingiye kuko ari umugore, rishingiye kuko ari ahagaze gutya, ushingiye kuko ari mugufi, ari muremure. Éviter ça, toute forme de discrimination. Ivangura iryo ari ryo ryose, inyenga bitekerezo y'ivangura ikwiriye kuvaho mu bigihe murimo muganira. Benabwo kwirebaho bwawe si byiza, kwire kureba intere rusange. Ibishobora rero kuva mu biganiro bibabwire, uruhande rumwe rushobora kugera ku buryo rwifuza, urundi rukabibura. Muri terme technique za négociation za dialogue social tuziga loss win cyangwa win loss. Ibyo bibaho, bose bashobora gutagira icyo babona mu buryo bifuzaga, loss bose bagaperda. Buri ruhande rushobora kwigomwa bimwe ariko ukabona ibindi, win kuri bimwe, some loss kuri compromise ku bindi. Uyu mwanzuro rero ntacyo twaye mu bisubizo mu biganiro mwakoze hagati yawe n'umukoresha. Ushobora kugira ibyo ureka ukavuga ati mu by'ukuri c'est trop, ariko ubwo ampaye ibi nibura ibindi nzaba mbiganiraho nyuma, ntukaresiste, fo kwemera. Win situation. Ibyo byose nabyo biragufasha. Uyu mwanzuro wa kane niwo mwiza kurusha indi yose, kuko buri ruhande rwose ruba rwashimishijwe n'ibyavuye mu biganiro. Ibyo rero bizadufasha. Ibiganiro rero mwakoze advocacy, icyo mushaka kugeraho, mugeze ku mpaka, mwamaze kwidentifia, mugeze ku myiteguro y'uburyo muri muke muri bazo, ariko hari uburyo mwitegura ibiganiro. Mugomba gushyiraho abagize itsinda ry'ibiganiro bujuje za karite nababwiye. Mugomba gushyiraho amategeko ngenga myitwarire y'itsinda rizakora ibiganiro. Mugomba gusangira amakuru ku bagize itsinda, mwese mukabyumva cyo kimwe, mukumva cyo mugomba kuganiraho kimwe. Itsinda ry'abagira ibiganiro, ry'abakora ibiganiro n'ababatumye, cyane bagamije kureba uko abo munganira bahagaze, abo muganira bahagaze. Mugomba kubamenya abo muzaganira uko bateye, imyifatire yabo, imiterere yabo. Ibyo bizatuma mu by'ukuri imyiteguro yanyu igenda neza. Gusangira amakuru ku bagize itsinda ni ngombwa iyo mushikirana, iyo muganira. Ikindi, kugeza ku itsinda rizajya mu biganiro ibitegerejwe kuzavamo. Expectation yanyu ni iyi, niki mutegereje kizava mu biganiro byanyu. Turateganya ko mu by'ukuri mu gihe resultat kitsinze tuzagera kuri iki. Ibyo bikorwa na bande? Bikorwa na members na banyamuryango mubiha itsinda mwohereje mu biganiro. Ikindi no gushaka uburyo mwasaranganya n'urundi ruhande muganira ibizavamo. Donc ibya situation nababwiraga, kwemera guperda, ganya-perda, gusaranganya resultat ni ngombwa. Ibyo byo mugomba kubyitegura. Guhitamo rero abagize itsinda batarangwa no gutsimbarara ku bintu. Ibyo ni byo mu rwego rwo kwitegura ibiganiro. Gushaka no gusaranganya amakuru hagati y'abagize itsinda n'abo bahagarariye kugira ngo ibyifuzo mu biganiro bizagerweho, nuko mugomba kuba mufite iyi kalite. Guteganya ibintu bitandukanye bishoboka kugira ngo ibiganirwa bizagerweho neza. Indi alternative, indi lobbying zose mwakora kugira ngo mugere ku cyo mwifuzaga
kigomba gukoreshwa guteganya aho uzaca, guteganya plan B mu biganiro byanyu kugira ngo imishikirano izagenda neza. Mu ntagiro z'ibiganiro rero mwateguye itsinda, mwateguye kalite zose bagomba kugira. Mu ntagiro z'ibiganiro mugomba kwibwirana ku mpande zombi, mubagize itsinda mukamenyana d'abord, umuntu akamenya kalite y'undi. Ikindi kurebera hamwe ibizafasha mu biganiro icyatuma itsinda ryanyu rigera kuri resultat. Ikindi hari amasaha y'ibiganiro, amasaha y'ibiganiro, hari amasaha agoye umukozi, hari amasaha agoye umukoresha, mugomba kubitegura nabyo. Aho hari aho muzafungurira amafunguro ibijyanye n'ibiganiro, ntabwo uzapfa kujya mu mishikirano gusa nta mazi yo kunywa. Aho muganirira ushobora kubabwira uwo mushaka gushyikirana, uwo mwakoreye lobbying, uwo mwakoreye advocacy, uwo mushaka ko abageza ku kintu runaka, cyo kumusaba aho muzaganirira hari kuri level ye. Nituhagera tuzafatira amafunguro, hagomba rero kuba yambaye nagiye mbabwira. Ibyo ni kurebera hamwe ibizafasha mu biganiro, amasaha y'ibiganiro, bijyanye n'amafunguro muzafata n'ibindi. Kumvikana niba buri ruhande ruzajya rugaragaza uko rubona ibintu igihe cyari cyo cyose. Ibyo byose mukabitegura, mukabyumvikanaho mu ntangiriro y'ibiganiro. Niba buri ruhande ruzajya rutegereza imyanzuro ku byagaragajwe mbere yo gutanga ibindi. Ibyo byose reka mbasabe mwebwe munkurikiye members comrade, mu gihe cyose etape yose mwagezeho mwashikiranyeho ifo kuyikorera inyandiko mvugo kugira ngo muzata mu yindi biganiro, mu yindi mishikirano ikurikira ntimugatangire de zero, muzatangire aho mwari mugeze, bibabuze kugenda musubira inyuma mu kandi ku kintu mwagiye mufatiraho imyanzuro. Niba hari uruhande rwemerewe kugenda nyuma yo kumvikanisha ibibazo byabo, nabyo mukabiganiraho. Niba buri nyandiko mvugo izajya isinywa n'abagize ibiganiro, byose mukabiganiraho. Ibyo bizatuma imishikirano yacu igenda neza. Kongera kwiyemeza intego z'ibiganiro ni ngombwa kubagize itsinda. Turimo tugera ku musozi w'ikiganiro cyacu, camarade syndicaliste, camarade RNU members, gushyira ahagaragara no gusesengura ibyifuzo ni ngombwa. Tugomba kugaragaza ibyifuzo ndetse n'ibitegerejwe mu biganiro kuri buri ruhande. Za recommendation zigomba gutangwa mu gihe tusoza ibiganiro byacu. Guhanahana amakuru ku byifuzo byatanzwe, kubikurikirana suivi evaluation kugira ngo tuzamenye niba byaragezweho. Gushyira ku rutonde no kwemeza ibyifuzo bizaganirwaho. Ibyo byose mukabi recommendation zanyu muzatanga mukazi mukabizi prioritiza, bikazatuma mugera kuri resultat mwifuza. Bizagerwaho mu kuganira n'akamaro kabyo, mu kubitangiriraho ibitekerezo, mukatanga za recommendation zifite ishingiro, zifitiye abanyamuryango akamaro. Ibyo bizatuma murebera hamwe umwihariko wa buri cyifuzo, kubisesengura, kubimenya, mukamenya uburenganzira bwanyu naho buhera naho bugarukira, mukarebana za recommendation mwatanze niba zifite ireme. Ibyo byose bizatuma ngere kuri resultat mwifuza. Kurebera hamwe ibyifuzo bisangiwe impande zombi, bizamura buri ruhande kandi bifasha buri ruhande kugira kuco rwifuza. Recommendation zisangiwe zihuriyeho bizafasha. Ibigomba gutekerezwaho rero mbere yo kujya mu biganiro, kandi iyo witegura kujya mu biganiro ubutazi neza uko buri ruhande ruzitwara mu biganiro. Niyo mpamvu ugomba gutekereza inzira iza kunogera kurusha iyindi. Ifo guteganya plan B, indi alternative yatuma ugera kuri negotiation yawe, agreement ukayigeraho. Ibyo byose bizagufasha. Alternative ni inzira ushakisha zose, ni lobbying wakora zose zizakugeza kunyurwa n'ibyo wifuza mu biganiro. Inzira zose wakora, alternative zose wakora, ibyo ugomba kubitekereza. Uko kunyurwa rero biboneka mu nzira ebyiri. Iya mbere, igisubizo kivuye mu biganiro mwagiranaga. Icya kabiri ni ubufasha buturutse hanze y'ibiganiro, ni ibitekerezo ukura ku wundi muntu uri hanze y'ibiganiro ashobora kukunganira kugira ngo ugere kuri resultat wifuza. Dusoza, camarade syndicaliste, banyamuryango baranemiye munkurikiye nka camarade mugenzi wanyu,
iterambere ry'igihugu byose rizamuka neza iyo hari ubufatanye mu by'ubukungu n'imibereho myiza y'abatuye icyo gihugu. Muri ibyo byombi iyo habuze iyubahirizwa ry'uburenganzira bw'umukozi, iyo amategeko agenga umurimo atubahirijwe mu kigo, iterambere ntigihuta ndetse riradindira hamwe na hamwe, kuko ibyo byose bitaba byatekerejwe. Ni muri urwo rwego rero imishyikirano rusange hagati ya leta, umukoresha n'umukozi ari ngombwa. Kugira ngo ibi bigerweho bisaba participation yawe kamarade, bisaba ko abakozi bo mu nzego zihuje imirimo RNMU bishyira hamwe kugira ngo bashobore guharanira uburenganzira bwabo hakurikijwe amategeko yose nagiye mvuga haruguru. Twisungane niho twese tuzatsinda. Solidarité toujours, solidarity forever. Mwari kumwe na kamarade Nkundimana Obesi, muzongera gukurikira mu bindi biganiro bikurikira. Murakoze cyane kamarade, mugire umugoroba mwiza.